ujya ubuyobozi buradukunda badushikikarije kera ngo tuve mu mubande bega tukumva ko batwanga mvuga ko umuntu wese utuye mu mubande akwiriye kuvamo akajya mu minga Tuwai kazi mchikandula cha ministeri mchungeri wiza ni mwunzi, au tujio kuonjira kurebele hamwe igiteri nkongi y'umuriro, ariko twibande cyane cyane ku buryo bwo kuyikumira ndetse n'ibikoresho dushobora gutunga tukaba twayizimya hakiri kare utarafata ahantu hanini. Ikaze mu kiganiro cyacu. Kugira ngo ubashe gukumira inkongi y'umuriro ni ngombwa kubanza kugira ubumenyi ku byayitera. Ikiza cy'inkongi y'umuriro kikaba ari ikiza giterwa n'ibikorwa bya muntu cyangwa se uburangare. Umuyobozi ushinzwe gukumira ibiza no kugabanya ingaruka ziterwa n'ibiza muri midimari nibyo asobanura. Inkongi y'umuriro si ikiza karemano, ni ikiza umuntu agira mu ruhare. Bivuga rero ko umuntu ashobora no kugira uruhare mu kwirinda inkongi z'umuriro. Inkongi y'umuriro ishobora guterwa n'uburangare, n'ubujiji, n'inkuba, n'amashanyarazi, n'isuku nke nk'aho abantu basanzwe batekera. Nanone ikaba ishobora guterwa n'uko umuntu atitaye ku byuma bikoresha amashanyarazi cyangwa umuriro, bityo bikaba bishobora nko gusigara bicomesa igihe kirekire, bikaba byashobora guteza nabyo inkongi y'umuriro. Ishobora kugaragara ku nyubako, zaba izo mu mujyi cyangwa se mu cyaro, zaba inyubako za etaje cyangwa se inyubako ziciriritse. Ishobora nanone kugaragara ku mashyamba, muri za parike, ku binyabiziga, amamodoka cyangwa se amamoto, bishobora no kugaragara ku mastation ya essence. Nanone kandi ikaba ishobora no kugaragara mu magaraje n'ahandi ahantu hose hatandukanye hashobora kubera inkongi y'umuriro. Gukumira inkongi y'umuriro birashoboka cyane, bisaba kwirinda gukora ibikorwa byatuma ikibatsi cy'umuriro gifata ikintu gishobora kwaka kigakongeza n'ibindi. Hari nko kwirinda kunywera itaba ahantu babonye hose no kujugunya imyambi. Nanone kandi hari ukugirira isuku aho abantu batekera mu bikoni, kuhasukura bagasiga umwanya ku buryo ibintu bitagenda bijagare cyangwa se byegeranye cyane, kuko iyo kimwe muri byo gifashwe n'inkongi y'umuriro cyangwa se gifashwe n'agashirira bishobora guteza ikiza cy'inkongi y'umuriro ku nyubako. Nanone kandi hari ukwirinda kujyana amabuji n'ibibiriti mu byumba by'abana. Murabizi ko akenshi iyo abana babonye ikibiriti cyangwa se buji bagira amatsiko bakaba babikinisha, bityo bikaba byavaho intandaro yo kugira ikiza cy'inkongi y'umuriro ku nyubako. Mu Rwanda hari amabwiriza yo kwirinda inkongi y'umuriro. Mu kiganiro twagiranye n'umuyobozi ushinzwe gutabara abahuye n'ibiza muri midimari Philippe Habinshuti, yasobanuye muri make ibisabwa cyane cyane ku nyubako zihuriramo abantu benshi. Mu nyubako zihuriramo abantu benshi cyangwa zigendwamo n'abantu benshi, hateganyijwe kuba hagomba kubamo ibikoresho by'ingenzi birimo uburyo butabazi cyane cya mbere. Uburyo butabaza mu gihe haramutse habonetsemo imyotsi cyangwa se inkongi y'umuriro bukoresha inzogera. Hakaba harimo za kizimyamwoto. Ikizimyamwoto turi kuvuga ni ziriya za extinguishers. Hagomba kuba harimo n'ibyo bita nk'ibitembo birimo amazi yifashishwa kubazimya umuriro, ibyo twita za fire hydrant. Hagomba kuba harimo kamera zigenzura kugira ngo umuntu ushinzwe umutekano muri iyo nyubako abashobora kureba aho inkongi itangiriye cyangwa se anakurikirana ibindi bikorwa by'abantu birimo bishobora kuba byateza inkongi. Harimo ndetse n'ubugizi bwa nabi, niba hari umuntu uri gukora ibikorwa bishobora guteza inkongi, izo kamera zikaba zamufotora, noneho abacunga umutekano mu nyubako bakaba bamubona, bityo bakagira ibyemezo bafata vuba vuba. Harimo n'ibitahura umwotsi, kuko akenshi inkongi ijya kuba nyinshi habanje kuboneka umwotsi mwinshi. Iyo rero hari ibitahura umwotsi za smoke detectors, bituma abakoresha inyubako bashobora kumva ko hari ikibazo gihari, bakihutira kukireba ndetse bakaba bakihutira no gusohoka mu nyubako mu gihe ari ngombwa. Ku bijyanye n'ibyo inyubako igomba kuba yujuje,
inyubako ihuriramo abantu benshi igomba kuba icya mbere ifite ahantu abantu basohokera mu gihe hari inkongi. Hari aho abantu binjirira banasohokera mu buryo busanzwe, ariko igomba no kugira ahantu habugenewe abantu basohokera iyo habaye ikibazo cy'inkongi za exit zitandukanye. Ndetse ku nyubako z'amagorofa maremare ikaba ifite n'uburyo abantu bashobora gusohoka mu nyubako bitagombye kuba ngombwa yuko bamanuka hasi. Kuko tuvuga niba inyubako ifite amagorofa atandatu, umuriro ukaba watwitse mu igorofa ya kabiri n'iya gatatu, ntabwo umuntu mu igorofa ya gatandatu azamanuka ngo ace ahandi hahiye abone kujya gusohoka mu nyubako. Agomba kuba hari uburyo, cyane cyane agomba gukoreshwa inzego ziri inyuma ku nyubako ku buryo abantu bashobora kumanukiramo cyangwa se bagatabarwa binyuze hejuru y'inyubako. Hagomba kandi kuba muri iyo nyubako hari ibimenyetso bigaragaza aho abantu basohokera, ku buryo niba hari ikibazo utajya gutangira kubaza ngo turasohokera he, ahubwo uhita ubona ahantu biri muri iyo nyubako. Hagomba kuba hari igishushanyo kigaragaza uko inyubako iteye. Niba ari inyubako ifite inzu zo hasi, niba ari inyubako ifite inzu wenda 6-7-8, bikaba bigaragara ku buryo abantu bayikoresha batayimenyereye baje kuyikoreramo, niba ari inzu y'ubucuruzi cyangwa inzu, niba ari ibitaro cyangwa hoteli, bikaba bigaragara inzu iteye gutya naho gusohokera hameze gutya, bibaye ngombwa abantu bakwifashisha ubu buryo. Birumvikana ko iyo nzu nanone ikindi igomba kuba yujuje gikomeye cyane, nuko igomba kuba ikoreshwa icyo yagenewe. Niba ari inzu yagenewe hoteli ikaba ikoreshwa hoteli, niba ari inzu yagenewe guturwamo ntikoreshwe hoteli cyangwa se ikoreshwe akazi ka resitora kaba gakenera izindi ngufu zitandukanye zatuma bitera inkongi. Agace ka gatatu kuri ibi bijyanye n'ibyo amabwiriza ateganya ku nyubako n'inzu zihurirwamo n'abantu benshi n'ibijyanye cyane cyane n'amashanyarazi. Amashanyarazi akaba ari ikijyanye no gushyira amashanyarazi, uburyo amashanyarazi ameze mu nyubako. Aho icyo amabwiriza ateganya cyane cyane ni ukugenzura inzu cyangwa se inyubako nshyashya igiye gukoreshwa ihuriramo n'abantu benshi, ikabanza kugenzurwa niba yujuje icya mbere ikoresheje ibikoresho bifite ubuziranenge, kandi niba n'amashanyarazi yisayemo neza ku buryo butateza inkongi z'umuriro. Noneho ku nzu zisanzwe zikorerwamo inzu, ndavuga inyubako zihuriramo n'abantu benshi, ho hakaba habaho kugenzura naho buri myaka itatu. Hakabaho kugenzura muri buri nyubako niba amashanyarazi nta kibazo afite, installation yayo imeze neza kandi anisayemo neza, niba nta bintu byanahinduwemo ngo bibe byatuma ashobora kuba habonekamo inkongi y'umuriro. Ikindi ubwo ujyanye n'amashanyarazi ni amabwiriza ateganya gusimbuza ibikoresho bishaje. Bigaragara ko hari ibikoresho bishaje wenda bimwe na bimwe bitaryuje n'ubuziranenge, cyane cyane nk'amasinga n'ibindi bitandukanye. Ibyo ngibyo amabwiriza ateganya ko bigomba gusimburwa mu nyubako zihurirwamo n'abantu benshi. Ikindi kandi mu bijyanye n'amashanyarazi ni uko abantu bakora umwuga wo kwesitara amashanyarazi noneho bagomba kuba baranditswe mu kigo cy'igihugu gishinzwe kugenzura imirimo ifite inyungu rusange. Bagomba kuba ari abantu bafite ubumenyi, banditswe bazwi, atari ugufata umuntu wese ubonye ngo ube abe yaza kwesitara amashanyarazi mu nyubako rimwe na rimwe ugasanga wenda naho byakozwe nabi bikaba aribyo biteza izo nkongi. Abo bantu rero bakora umwuga bagomba kwiyandikisha muri RURA, bakaba bafite ibyangombwa bibemerera gukora uwo mwuga, kugira ngo nyine kuko ari umwuga ushobora guteza ibibazo ugiye ukozwe nabi ibintu bibashe kugenda ku murongo. Zigomba kuba nanone zifite ubwishingizi kugira ngo mu gihe hagize n'ibyangirika, mu gihe haba impanuka zikomeretsa abantu, habe habaho uburyo bwo kwishyura hakoreshejwe ubwishingizi. Hanyuma hari ahandi bigenda bigaragara ko n'amazu y'abaturage bisanzwe nayo agenda yibasirwa n'inkongi z'umuriro. Rimwe na rimwe baba banatuye ahantu wenda baturanye n'abantu benshi, ugasanga umwe inzu irahiye bitumye inafata n'indi, ugasanga karitsiye igize ikibazo. Aho ho murateganya iki muri aya mabwiriza? Inzu yo guturwamo isabwa kuba ifite kizimyamwoto ebyiri. Kizimyamwoto imwe ikaba iri mu gikoni, indi ikaba iri ku rundi ruhande rw'inzu, ku buryo mbese aho inkongi itangiriye abantu bashobora guhita bagera bate abantu bashobora guhita bazimya ya nkongi. Inzu yo guturamo ikindi gikoresho gisabwa ni icyo twise umuvuba, muri aya mabwiriza niko cyitwa, ariko kikaba ari nk'ikintu cy'ikiringiti cyabugenewe kizimya inkongi, ku buryo umuntu ari mu gikoni atetse hakaba ikibazo ahita akubitaho cya kiringiti umuriro ukaba ugahita uzima. Noneho icyo izo nzu zigomba kuba zujuje nacyo ni ikintu cyoroshye cyumvikana, ni uko inzu gusa zigomba kuba zifite imiryango ibiri. Hari umuryango abantu binjiriramo, ariko agatangira no ku rundi ruhande undi muryango abantu basohokeramo, haramutse hari inkongi yabaye ikabuza abantu kuba basohoka baciye muri wa muryango wundi. Hanyuma iby'amashanyarazi nabyo bikaba bibareba, bikaba bateganya ko mu nzu zo guturamo naho basimbuza ibikoresho bishaje cyangwa se bidafite ubuziranenge, kandi n'abantu benshi bakaba ari abantu bafite ubumenyi.
hari ibintu tuzi ko akenshi biteza inkongi z'umuriro harimo za gaze, petrol na essence n'ibindi n'ibindi. Ugasanga mu kubitwara ndetse no kubibika nabyo biri mu bintu bishobora guteza inkongi y'umuriro abantu baramutse batabikoze nk'uko bigomba. Amabwiriza yo ateganya iki abantu bacuruza ibintu nk'ibi ngibi cyangwa se babika ibintu nk'ibi ngibi bishobora guteza inkongi y'umuriro ikanagaragara ahantu hanini cyane bitewe n'ubwoko bwabyo. Ni ikijyanye n'uruzitiro ruteganyijwe kuri izo za parike no ku mashyamba atandukanye, rukaba ari nk'ubuso buzengurutse iryo shyamba cyangwa se parike buharuye ku buryo haramutse hari inkongi iturutse aho abantu batuye cyangwa se bakorera ibikorwa bitandukanye idashobora guhita yinjira mu ishyamba cyangwa muri parike. Ntabwo ari imodoka yose igomba gutwara gaz, ntabwo ari imodoka yose igomba gutwara esanse na peteroli. Ni imodoka ziba zarabigenewe zifite ibyangombwa byabugenewe mbese ku buryo hagabanywa risike zo kuba haba icyo kibazo. Ikindi cy'ingenzi kirimo aho ngaho mu bwikorezi ni uko izo modoka zigomba zifite ubwishingizi. Ubwishingizi kuri ibyo bicuruzwa cyangwa se ibyo bintu baba batwaye, ariko n'ubwishingizi ku bintu by'abandi byakwangizwa n'izo nkongi n'ibyo bintu biramutse bifashwa n'inkongi. No ku buryo bw'umwihariko ubijyanye no n'ibisabwa mu kubika ibikoresho bishobora guteza inkongi, icya mbere ni uko ububiko bw'ibyo bintu bugomba kwitarura abantu batuye. Ikindi mu bubiko ni ukugira ibikoresho byabugenewe byazimya haramutse bya bikoresho ubitse bishobora kwaka vuba biramutse bifashwa n'inkongi, noneho ububiko nabwo bakaba bafite ubwishingizi. Dore uburyo bwo gukoresha za kizimyamwoto nto zakoreshwa na buri wese, ariko ni ukumenya ko ikoreshwa gusa ku nkongi y'umuriro igitangira. Igihe habaye inkongi y'umuriro aho ukorera cyangwa utuye, ifashisha ibikoresho byabugenewe mu butabazi bw'ibanze. Fungura kizimyamwoto, zamura ipompe isohora ifu izimya, suka ifu ku kintu cyafashwe n'inkongi, wisuka ku birimo iby'umuriro. Ubu butabazi bwifashishwa iyo umuriro ukiri muke. Niba umuriro ukomeje kwiyongera cyangwa uzamukanye ikibazo gikomeye, hamagara ishami rya polisi ribishinzwe. Ni ubutumwa bwa Minisiteri y'imicungire y'ibiza n'impunzi. Turabashimiye mubonye natwe mu kiganiro cya Minisiteri y'imicungire y'ibiza n'impunzi. Twizera ko mwiyumviye amabwiriza yo gukumira inkongi y'umuriro, mukabona kandi n'ibikoresho tugomba gutunga mu ngo zacu, tukamenya no kuzikoresha kugira ngo tube twazimya umuriro ugitangira utari wafata ahantu hanini ngo unangize byinshi. Reka tubutse ko ku bindi bisobanuro mwahamagara nimero itishyurwa ya Midimari 170. Naho mu kiganiro cy'ubutaha tubifurije ibihe byiza.